niba ari ngombwa murabona ikikobwa murabona bira ni bya bitesi naze mbabwira wahindukira ukareba n'inyuma iki ni cya gikobwa murabibona kibebe nimbabwira ngo ndi kumwe n'icyamamare mu byumba. Hello guys, bakunzi ba Futures Net 7 ndetse n'abakunzi ba Karima Films Rwanda. Mwari mumenyereye ko tubazanira ibyamamare ndetse mu bakinnyi b'amafilime, abahanzi, ab'indirimbo ndetse n'abahanzi b'ubwoko bw'ibintu byinshi bigenze muri industry cyangwa se abantu bikorera ku giti cyabo bafite imitungo bavuga ati tugomba kugaragaza uburyo twabonye amafaranga ko tugomba gukora. Noneho uyu munsi twabazaniye igikobwa cyiza ni icyamamare ndetse nabwo mbizi mwe mukomeze muhanga amaso screen cyangwa se mwumva no kuri za mikoro za Karima ndetse na Futures Net. Umukobwa mwiriwe neza wowe uratangira wibwira. So banyita Viviane Rene nkuko mvange mubizi ngandi umukinikazi wa film nabanyoye Kacyiru. Umukinyi wa film akaba tuye Kacyiru. None Nema twaje kugureba kubera impamvu z'uko uri umusitari wabicaga bigacika ndetse ariyo mpamvu twazanye Karima ndetse na Futures kugira ngo bagutunge kamera bakurebe uvuge uganirize abakunzi ba Karima ndetse na Futures. None Nema watangiye gukina filime ryari? Filime utangiye filime ubundi njye imbere ya kamera bamushuti wanjye bisanzwe mwati mfite indirimbo nshaka gukora ariko ndashaka nyine umufasha nyine njye muri iyo video. So n'umwanda gahunda si amafaranga wenda nakoreye wenda ngiye kumufasha umuvandimwe nubwo bwa mbere njye imbere ya kamera tugiye ndimva bahita Promise by FIFA ujye kuri YouTube kanale Promise by FIFA wambona nibwo bwa mbere mwinshaka ndabatwenda nshobora kuba nafite impano mbona indimbi baye nziza mbona nabishobora. So aho natangiye kuba nakiga muri filime hamushitse nyitega Tracy aho mu sister ariko arubatse ngataka afite filime ushaka gukina ngo ni comedy yego ngo ni Rwanda Comedy Jojo. Rwanda Comedy Jojo nta filime nagiyemo mbona wenda nabishobora kuba nabikina nibwo nagenda nagiye nkunda ibya cinema mbona mfite impano. So ndabikunda umva biraryoshye birumvikana ko wabigiyemo umva bise bigukurura umva urabikunze cyane. Ariko hashize nk'imyaka 2 wagitinga imbere ya kamera unyuraho neza cyane. Ubwa mbere ujyaho wagitinga muri ya ndirimbo ya wa mwandagara wundi cyangwa se y'uwo muntu ikintu cyakugoye kugira unyure muri kamera cyangwa se unyure imbere ya kamera ni iki? Na urebye so nago nta kintu cyangoye nyine ndisaba nyine ube proud y'icyo nyine y'icyo uvuga ati wenda ufocusinga nyine ku kintu ugiye gukora. So niba bakubwira nyine ukora ibi ngibi bikora nyine kandi uhikize ubwawe ugire ikize fatisha ko wabikora nicyo biba bisaba. None Nema birumvikana uri cyamamare imyaka 2 ni myinshi ufite ibintu byinshi wize ufite ibintu byinshi warebye bigendeye muri industry urumva ni mu ndirimbo ndetse no mu mafilime. Filime ya mbere wagiye muri ya indi Rwanda Jojo iyo Jojo yari comedy ariko yigisha gute? Yari comedy so yari uko inkuru imeze na yari nande nari fiance y'umutipe waburi hanze aha umukomisiyoneri amafaranga ngamwubakishiriza inzu mu bathtub amanuza byose bikoze bisatene mu nzu byose nyine za lavabo byose asanga mwubakishiriza akantu k'akaruri baraserera kuri miliyoni ijana yari yamaye.
so nanjye nyine nkateye igisheri mfite ahantu nyine nawe nubakishije ahantu heza bafite buza byose biri mu nzu inzu ni ahantu heza so nsanga ni ahantu nyine mu cyaro hari mu gasyata hari hameze nko mu cyaro nyine mu bakina ukuntu ati se ngenda nyine nabyakiriye ndabatisha ahantu se unazashobora ati hangane uzabishobora kugeza nsanga n'akazi k'akarori so nawe asanga nyine umukomisiyoneri iramuriye yamwubakishije akantu hagatuwarete hanze nk'ibyo ati sikunze kunagati wubakishe tuwarete mu nzu nk'ibyo yenda mukati nkati gute wavuga nyine ambwira ngo gufite inzu irenze kandi nsanga mwambona ari umwobo vipi hano ntabwo natura nyine yarabonye uri fuku so urazi ngo inyigisho ari mwaho ngaho ni ukutizera abakomisiyoneri nyine ngo wawe nyine waba mu mutima wose ngo bigarurire ubwo bisobanura ni ukutizera komisiyoneri ni ukutizera abantu ukoresha cyangwa se abantu wakoresheje wowe wabizereje ushobora kuba ubizera ariko atari cyane nawe ubwawe ukabigendamo birumvikana murabe mwumva abakunzi ba Karima TV ndetse na Futures Net 7 ntabwo ari ngombwa ngo wizere umuntu muri gukorana cyane ku buryo wamwizera buri full ahubwo ugomba kumwizera mu buryo mugiye gukorana ukagireba n'ibyo akora umuntu ni mugari none nema umuntu ni mugari koko reka twiganirire mu buzima busanzwe ibyo byari kugira ngo bamenye umuntu bagiye kuganira nawe bagiye kureba kuri screen ni muntu ki none dusanze ni cyamamare dusanze yarakinnye amafilime ndetse na isaha hari filime nyinshi ashobora kuba yarakinnye mu twe twarazibonye n'impamvu twaje kumutunga kamera tujye kuganira mu buzima busanzwe nema sibyo turaganira ku buzima bwo mu rugo nema ufite umukunzi arahari afite nk'imyaka ingahe se so numbaza imyaka ariko ndamufite simubaza imyaka ariko ndamufite wowe ufite imyaka ingahe 20 ukureba ko abona ko ufite imyaka iri hejuru ya 20 ufite nka 25 cyane kwa kuri kw'abakobwa mutagira bitewe n'ukuntu naho wakuriye naho wararerewe ntabwo nabeshya imyaka 20 ubu uracyajya muri bya boro ya gahunda bita urwohero uracyajyayo cyaranyuze sinzi nabyuzi ngira ngo ibyo byose ku myaka ya 20 ntabwo uri umwana ntabwo wata umutsima ufite ibintu byinshi uzi kandi ndetse no ko waranyuze mu by'amafilime ufite byinshi none iyo umuntu afite umukunzi wiwe urugero babana nko mu rugo wenda ari umugabo we sibyo agataha umugabo avuye mu kazi ni kiye kintu umugore akorera umugabo kimara kugera mu rugo so cyonze cyo ngakimara kugira biba byiza gusanga umugabo nyine kuva mu kazi agasanga niba ari saa sita wenda ifunguro saa sita yarateguye ku meza umugore arasa neza na mwarabyaranye abana barasa neza rero bimushimisha yazanye tugakunda kumwitaho ukamukuramo inkweto amasogisi ukamugana akamubwira hafi ukagerageza no kureba ikindi kintu amufasha ubundi akajya ku meza agafungura aba yari nimugoroba atashye abatashye nimugoroba ibyo ni bya saa sita aba yatashye nimugoroba avuye mu kazi nimugoroba biba byiza gusanga nyine ifunguro rya nijoro riri ku meza ukamukwa nyine bisa nk'umudamu ukamushyiriza n'amata muri dushe bumva izindi gahunda sinzi ndi umukobwa nawe ndamenya bakomeje gutsinda nyine kuri umukobwa nibyo uri umukobwa kandi uri umukobwa mwiza gusa nibaza kibebe ubundi baba bari kukureba neza kuri mwiza cyangwa babirengagije nabyo uzi so kandi menye ko ndi mwiza nakigiye napfunse uri mwiza mwana ngewe navuze ko mbivuga ko urarenze urameze neza uri igikobwa cyiza ikikobwa cyuzuye urabona ko ufite ntabwo ari kubasha kubona wenda ibitesi byawe ibitesi ko batabizi n'amaguru afite ibitesi byiza afite n'ibindi bintu byiza cyane ngira ngo uko mumubona mu maso buriya n'ahandi hose ni mwiza none ngo uracyari umukobwa none se ubona ko uzi gufata umugabo neza ntabwo wabishobora enda ndagerageza wagerageza ikibebe none ni gute wabigerageza aba yatashye yavuye muri dushe arasanga bateguye gute ku meza wateguye no muri dushe avuye nyuma yaho ukora iki so nakunda kuryama nyine nabindi iyo amaze gufungura yumva nanavuye mu kazi
ni ukumutegurira imyenda azambara ejo ubundi wenda ni ukurya muhanda ariko ndibaza yaje avuye mu kazi arinjiye ahita ajya muri dushe ngo uramwakira ngo wenda ngo mufite abana uramwakira umugabo wanjye biteye amakuru si mu kazi ibyo bite umunsi agenze ute utubazo mwinshi nyine nk'umugore nyine utubazo turyoshye turyoheye amatwi so ukamubaza niba yumva ashaka gufungura ashonje ukamurira ibyo akarya so yamuha kubikora nyine terwa n'umugabo we wari we kuko nyine ntabwo ndawumudamu umugore ndacyari umusizi kandi ndacyari mutoya niba hava turi muri dushe cyangwa njye muri dushe njyamo nyuma ntabwo mbizi terwa n'icyo umuntu akunda ubuzima ariko birashoboka wenda ko ushobora kumwakira ukamukubita ikibisu kimeze neza ukamwambura ishati n'iki wowe ibintu nk'ibyo nyine none kutabivuga ni gute ikibebe waretse kubishya mani kandi mbona umwe wateguye nuramfashije kuti ikibisu ukabipindi n'ibiki ntabwo mbizi shiri hari uburyo ariko ntabwo ubizi ariko byo byose imyaka ufite uganira n'abakuru so umunsi agiye gushaka umugabo ngiye gushinga urwanjye iwacu bazamfasha bambwiye ibyo nazi mbashe kubimenya ntabwo nshinzi azabasha kubimenya ntabwo bazabikubwira none ibyo byose hari bimwe nyine wenda ubwo amakuru naho utabwo bazabona wenda uzaba warakuze cyangwa se tuzagaruka gusura warashatse umugabo wenda n'ubwo uzaduha neza sibyo ndumiwe koko niba bari kumirwa ntabwo mbizi ikibebe none mu rubohero wagiyeyo se cyangwa uracyajyayo mbere twari twavuze ko urubohero ni ibiki kawe umukobwa ntabwo yakoze ku izina ryawe bakunzi ba Karima TV ndetse na Futures Net 7 umukobwa arimo aratubwira ati rwose ati urubohero ni iki wacimyeyo wacimyeyo none reka twinjire mu gatoya wenda ariko tuhita tugaruka gucimyeyo abenshi bazi ko ari umwambaro w'umukobwa siko bizi none ko ari umwambaro w'umukobwa iyo ushaka guca umwambaro muremure kurusha uko ugaca mutoya cyangwa ugaca munini urebera kuki so nta kintu upimiraho wowe nyine ukuntu hari guca imyeyo si gukora ibikabije nanone biba ari bibi hari guca imyeyo nyine muri rusange mu rugero nawe si bito si na birebire biringaniye si bito si na birebire ni ukuvuga ngo nta rugero fatizo ushobora gufatira rwo guca imyeyo atunganya ngo gupira mu rutoki ariko sinzi aho urutoki aho bigarukira ntabwo mbizi byari byacyaragira amazi nabyibuka none ibyo bintu bavuze ku ntoki aho ngaho injiramo aho ngaho bavuze ko ari izihe ntoki ibyo byose muri iyo myaka cyangwa bakoresha burunguru muri iyo myaka ngira ngo urabizi neza bakoreshaga toki urwo babaga bashaka guca imiremire cyangwa ari imito ndabajya nkanganye n'imiremire iba imiremire iragira nkaha yabaga ari imitoya imito nyine niringaniye imito niringaniye nyine ubwo nta rugero rwaho se aya nta rugero nzi nta rugero uzi iminini ongera utwereke neza utwereke iminini basi iminini ibigeze nk'aho ngaho kuva hejuru kugera hasi ubwo uwo muntu aba yarayiciye neza sibyo none nk'umuntu utaraciye imyeyo y'umukobwa ubundi ubona wamugiriye inama cyangwa se si ngombwa kwica namushishikaza kuyiga ko bari ngombwa hagati wenda aterwa wenda sinzi wenda abagabo benshi batabikunda ariko biba byiza kuba uyifite biba byiza kuba waba ufite iyo munyarwandakazi ikibebe none wowe ni ya miremire ni ya indi mito miringaniye wowe ni ya indi iringaniye aha none uwo mugabo biramye bavuga kuko n'ubundi ngo yongeramo ububobere nawe niko bizi niko mbyumva nanjye niko byumva nta mutipe muraryama none ngo akubwira ati ikibebe ndumva umeze neza urandyoheye birenze oya ahubwo ni ubuzima bwanjye bwite n'ubuzima bwawe bwite nta kintu waduhaho nta kintu watangaza oya waduhaye amakuru niba harayifite wambaza ibindi nakugoye reka nkwibarizeho ibindi none nk'umusore reka nkubaze wenda
twari turi kuri ubwo buzima bwo muri ya myanya yo hasi, ariko twagiyeyo n'ubundi tusa n'ahaho hano twadusize inyuma umbwira ngo tuzagaruka ngo ari uko ngo wagize umugabo wawe mu rugo ngo n'iki n'iki. Twivugira ubuzima busanzwe ko bavuga ko umukobwa ufite ikibuno kinini ngo aba afite amazi, nibyo? sinzi bitewe n'uko wenda ameze ubwiwe sinamenya neza ko ntabwo ndi umutipe wenda namenya ntabwo bamenya burya abatipe igihe wabaza umutipe wenda umutipe bari n'abakobwa benshi ntawamenya bigatuma navuga ati wenda afite amazi sinzi. ariko ibyo byose nawe ufite ibimenyetso ushobora kuguha ukavuga uti wenda nubwo wavuze ko ari ibanga ryawe cyangwa se ubuzima bwawe busanzwe cyangwa bwawe, nk'umuntu akakureba agahita akubwira ati ikikobwa ati ndabona uryoshye kabisa bebe ati ndabona umeze neza rwose, agatangira nyine kuvuga amangambure kubera ko nyine kubonye. wowe ubwawe wumva bimeze bite kuri wowe? ntabyo uzi biracyari abakobwa dukunda amagambo aryoheye amatwi tu. mukunda amagambo aryoheye amatwi, iyo yumvishe nyine wumva biryoshye? Bumva ari byiza nta bindi. Numva ari byiza nta bindi. None tutse naho tugaruka inyuma ho gatoya kuri gahunda y'amabere ku imbere yawe. Uzi ko hari abakobwa bagira amabere manini n'iki bakashiramo amasuti y'ukuntu bagakwega igituza, kandi njye numva ngo hari ababa bagushyizemo amasitari n'abafite amabere asanzwe, naho ngo ushobora kuharebera ngo umutipe akubwira ngo ufite amabere ameze neza ikibebe ngo ndumva naryamaho. Nawe hari ababikubwira? Gikunda kuba mu mabere afite amabere manini. Afite amabere manini. Yego wenda ko mu ndeba si manini cyane ariko si n'amatoya. Si bikora kwa nyine bafite amabere manini afatika. Unyine wagite ukayahuza akabandi manini. Ariko njye n'amabere nayo mfite. Ni wowe ngo ufite matoya kandi aringaniye. Kuki bebe urabizi ko ufite iminwa myiza wa? Urabizi ko ufite iminwa myiza? Murakoze. Ndabona rwose washobora mwagize muri cya gikorwa cyo muri bya bice nari ngiye kuvuga, washobora kubikora neza. Nawamenye. Ndetse simbizi niba bari kukureba neza bakomeze bahangeho amaso kuko ufite amakuru menshi ugiye kuduhereza. So afite yatubanye mu kumbaza se umva hari ibindi birenze si byo mu buzima busanzwe. Nibyo mu buzima busanzwe kandi nzi ko biba bitagoye. Nema ukora imibonano mpuzabitsina sibyo no kutayikora bifitiye iki? Bifitiye akahe kamaro umubiri? Wenda gukora imibonano mpuzabitsina wenda ariko ntukajya uvuga ibyo bintu urakaye man, ibyo bintu biraryoha. Bishobora gutuma wenda uruga mu mutwe. Sura none terwa nyine nuko tubona uko umuntu yumva mu mubiri wamutinza kukamubona mpuzabitsina narashyingiye ndi kumwe n'umugabo wanjye. Ibintu byo numva rumva ari byiza kurushaho. Niyo mpamvu uvuga urakaye se? Uragira ngo batazatera komantere ati nyabuneka muteye nimero z'icyo kibebe turagikeneye. Niba dusaba nimero tuzazimana se? Sinzi uri ngombwa kandi ufite ushaka kumbwira ibintu bizima muzazimuhe. Ntabwo nyine mu zahamagara mbwira ubusa. Kubwira ubusa? Ubusa ubusa ntabwo nyine amugwa mu gakato ufite gahunda uri mwiza ibiki n'ibiki. Nyine umuhamagara ufitiye intego, numva intego umuhamagariye kandi numva ntibifatika turumvikana. So uretse umukatira byihuse block ya danje ukamuboroka arangiza nimero ukayisiba ukabanza ukamukubitane uko wanayiborotse cyane, ku buryo ushobora kwanga kwitaba umuntu kandi kubera ko yazanye ubwo busotwa. Reka twigarukire mu bundi buzima. Uvuze ngo uzabona ngo nubona umugabo ngo nibwo bizabigeze ngo nibwo uzatangaza amakuru afatika. Turashaka kugusaba ko wahagurukaho gatoya ukigira aho gatoya bakakubona neza uhagaze kuko hari uburyo bakomeje kubona wicaye.
ntabyo wakomeje kubona wicaye wadufasha ukahaguruka bakayibona abakunzi ba Karima ndetse na Futuresnet. niba ari ngombwa murabona ikikobwa murabona bira ni bya bitesi naze mbabwira wahindukira kareba n'inyuma iki ni cya gikobwa murabibona iki bebe nimbabwira ngo ndi kumwe ari cyamamare mu byumve iki bebe ngo ngera wicarira ndikavuze ibyo ari byo byose urasa neza nk'umuntu uryoshye ariko amakuru ntabwo ngo yafite ngo ntabwo yatangaza wadutangarejeho gakeya ibyo ni iki muri make ibijyanye n'uburyo ushaka kubona n'umugabo wabigenza gute ntabyo nzi cyane uratubwira aho utwuze uduki kati ntacyo aho ngaho twemye amakuru ariko nta kibazo reka twikomereze mu bundi buzima busanzwe. None urabona muri iyi minsi ko hariho icyorezo cya covid ndetse n'ibintu bigendanye n'ibibazo biri mu buzima busanzwe ndetse n'isi yose uri kubibona wowe nko mu reka tuhindureho gatoya birabigana ntabwo byaba biryoshye tukubaze utundi tubazo tworoshye sibyo twinje mu tubazo dutuma ubwonko bw'abantu buzamuka cyangwa bugira icyo bumenya. Kunda kumva radio? Oya ntabwo dukunda. None nk'umuntu uri muri industry se ukunda kuba kuri social media gusa? Nzikunda cyane ariko ndanda no kwita ku makuru wenda ingenzi wenda gerageza ongeresho ngubu turi mu cyorezo cya covid utakaza nyine wiki wenda n'aba bafunze ibyo bafunguye ingambe nyine batangaje ibinda kwita. None kuva wajya bavuze ko tuye Kacyiru kuva Kacyiru ujya Nyabugogo harimo amakona ngahe? Harimo amakona ngahe? Amakona ngahe? Yego sinabimenye ibyo bintu n'ukuri. Ibyo ntabwo bamenya. Ikindi cyose cya kabiri kiragira giti Minisitiri w'Ubutegetsi usimbuwe yitwa nde? Ntabwo naje kwiga hano kati nene no kunyara kwanze mukomeze